Dukomeje kubaha ibikaze, komisiyoneri, bikaze ko. Narakubwiye ngo ujye wemera 9,000,000, waranze, warananiranye gushaka Yewe. 3 million. What type of plane is this? Njye navuze ko iki kibanza nimara kugifata 3 million nzazifata. Reka nkubwire Sasu, reka nkubwire Sasu, uri komisiyoneri twemera hano, ndetse wubatse izina, ugurisha ibibanza n'imihanda n'imiferege byose. Ni gute umukiriya aje kureba ikibanza cyawe akagukubita 8 million, ugatanga ugushaka 3? Niba arizo nkeneye se? Fayi nka data nose, reka nkubaze. Nshaka 3, nizo ziri muri roperi la sivugere. Reka nkwibarize, kiriya kibanza gifite parcelle zingahe? Ese cyangwa se 4, ni 4. Reka nkwibarize nyine, aka kanya ugurishije ibibanza 4, si ugurishije ibibanza 4 mu kwezi? 4. Amafaranga atumye asinda neza ku buryo utumva ibintu umuntu akubwiye. Parcelle ni zingahe umbwiye? Ni 4. Parcelle 4 ku 8, urimo urashaka 3 million wa mugabo. Uzi ko hari ahantu hagiye kuza amasite, umujyi uraje, dore ahantu ugeze. Yewe, navuze ati nimara kubona kondo korito nzahita nsinya 3, nizo navuze ati Imana izahita ifashe, ngiye 3 nzazifata, niwampa 100 navuze savre. Nose sasa sevre. tuvariya tuvari. Seravi. Yatangaga ngareka nawe nkwibutse, wenda utagira, wenda wasanga n'umugore wagushutse, mama Kera yagushutse. Tunabonye mu gitondo avuga ati umugabo wanjye yabyutse neza. None usigaye unarara no mu muryango wumva. Oya, si ukumva, buriya iyo utuye mu kajagari bituma n'ibintu byiyongera, kuko n'ubundi ijwi riri hariya tuba Niyo turyumva. mpamvu ushaka izo 3 million ngo nimuke nkavemo. Niyo mpamvu uri ikigoryi, wagafasha 8 ukahimukira vuba. Impamvu nshaka 3, imwe nzayubakamo, indi nguremo amakesi. Amakesi nka 40 y'inzoga. Mbe ndebe. Buriya ngo ubwonko bugira alcool, buriya waragiye urazingama kubera inzoga, zituma n'ubwonko bwawe buzingama. Ntabwo watekereza ko wafata 8 million ujya no kubite botike hariya ifuka, umugore wawe ayicaremo. Njye 3 million nazipange, nta 8 nawe. Reka kwizingira mu magambo, genda unyeke icyo kibanza cya kabiri, nibashaka bazaguhe 2 million n'ibikurenga. Tugende pfa kuba ariko Ariko reka ntukivange mu nkubwire, bintu. iki kibanza turakigurisha, Ashe, ukazana genda. ubugoryi ngo 3 million nk'izo uri kuzana. Komisiyoneri batamo byose ikomeje kuba imizigo ikubiye fo komisiyoneri we, komisiyoneri we, twagarukanye ituje kubaha. Rwari urugendo rugoranye ariko turahageze. Ariko iki kibanza kiri ahantu heza. Uri kukibona? Hano haza, urareba hari hakurya, suriya ziriya nzu ziri kumanuka z'amasibe. Ninjye wakagombye kuhakwereka, wihangire kanda. Ngaho rero reka tubaze wa Dore hano. mukiriya. Hano haza hariya hepfo ubona hazajya. Ariko hano tuzaryamo 50 million Hariya wa mugabo. hazajyamo stade ya Rayon. Stade ya Rayon? Bazayitwa ngo iki? Bazayubaka. Mukura Rayon. Ariko Rayon ni igikundiro mu Banyarwanda. Noneho reka twizingire. Reba umusore, musozi uri kubona. Ariko numva ngo hari abazashyira umuhanda wa gari ya moshi. Hariya hazajya Nyungwe. Hari hazajya Nyungwe. Nyungwe Ariko bazayubaka. izaca munsi y'Akagera, kuko si Nyungwe n'Akagera cyegeranye. Ufite phone se ngo umwize amayinite, mvugishe uwo mukire iby'amafaranga hakiri kare? Gera wowe, amafaranga nakubwiye ati Neza. Turayabona. Ariko papa Cynthia waramuhemukiye kumugurisha cya kibanza, ukamuhenda kuri ko wareyemo 2 million nk'aho ari icyawe mwana. Umukoze tuzayarya. We tuzi. Allo? Ni Selemani tuvugana. Shey na eyes dey pain me abi wetin be this? Ikibanza cyo kirahari kabisa. They have left you behind. Ndi kumwe na nyiracyo, komisiyoneri Zaso rwose. 70 years old man. Oya, twavuganye, arimo arashakamo 50 million. You are a bad boy. Waza ukakireba, ariko ndaza kugifotora nyikwereke ntare. Si bya bindi twavuganye se, si yayandi? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Mva nyine, tuzaryamo 3 million, nzaryamo 3 million, bituma ukubita izo senkano, ubwo muzivuganira. Parcelle zo ni 7 kuri 2. Oya ntaribi, hoya ntaribi, ubwo ni ibyo kanyifotore. Ubwo ni miliyoni 50 ntare. Sawa. Aha, miliyoni 50 turaziryanga. Miliyoni 50. Miliyoni 50 pe, ariko reka nkubwire, ni ukugura imodoka akageretse. Ari kuri ikigoryi. Iki se kandi? Nshaka miliyoni 2. Sagumira we. Ntuse nkubaze. Ngibibaze. Ase zaso baragupfuye, umeze umera nk'inkoko y'umurani. Ngibibaze ebyiri. Umva, umva, Za umva. 50 apana. Nkubaze se, wagarukiye mu Uzambwire nshaka wagarukiye mu wakangahe? Ibyo nta na hamwe Ku buryo umuntu ari kuguha miliyoni 50 ukazana miliyoni 2? Ebyiri nizo nshaka, izo 50 azishyire nyine. They have left you behind. Kuki nkorana n'ikigoryi? Ubundi uba wanyweye izangahe iriya hepfo iwanyu? Ebyiri, ebyiri na Mwibarize, ebyiri zizakumarira iki se wa gicucu ugiye kugurisha ahantu nk'aha? Zizakumarira iki ebyiri? Ebyiri. Uri kugurisha hariya mu gishanga, mu kiyaga. Ebyiri ho nzahakoresha 200,000. Shey na eyes dey pain me. Mu gishanga, kuko ho haba Okay, Ni mwe. Ngareka nkubwire, basi mubwira de 48. Ebyiri nizo nshaka. Nose nkwibarize basi. Da. Ikibanza twagurishije hariya mu Muyange si cyarutaga iki? Nako iki si cyarutaga kiriya cyo ku Muyange? None se kiriya ko twakiyemo miliyoni 80? Reka, va nkubwire, buriya abanyabwenge dufite qualité na kamere. Ariko nkwibarize. Dore reka bumba, buriya ibintu byinshi bibarirwa ibintu byinshi bibarirwa mu mafaranga make. Ubwo wowe wumva mu busani nk'ubwenge bwawe bumeze nk'aho bwabusanye. Rekera ino, ni ibintu bike bikabarirwa mu bwinshi. Bo kuvuga mu gishanga ni 200. Ariko umuntu akwizeza so rwose ntiyahombye. Bakwisiza so bakwikije inkoko y'umurangi, bapfuraguye amababa bakayamaraho. Reka nkubwire, nimba utangiye kuzana ibyo ngibyo, niba ari n'umugore ukoshya uzabiyarye wenyine, nanjye nzajya nigurisha ukwanjye, kandi ntuzongere no kumpamagara. Narakuraho desa ikaba 1 800. 5 years of madness.